Ya Yesu Kristo nashimwe ndabasuhuje bene data abo tubana mu mwanya wa niba ture buri gitondo wowe uri hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda bari ku migabane itandukanye y'isi nshuti zanjye ba Kristo bitorero Elayono Mountain Church mu Rwanda tubyukiye imbere y'Imana yacu duhishima turayinezerewe tunezerewe iby'imirimo y'amaboko yayo izinzi ijoro izinguye amanywa iravuga ngo ngereya uhumeke ubeho biremeye Imana ishimwe fatanya nanjye guhereza Imana icyubahiro yaturinze yatwimanye yatubambiye amahema Imana nishimwe haleluya mu izina rya Yesu Kristo tunezejwe n'Imana tuyiramburiye amaboko twongeye kuvuga ngo Mana nushimwe haleluya iki gitondo ni igitondo kidasanzwe iki gitondo ntikigeze kibaho ni igitondo cy'umwihariko ku buzima bwawe nanjye ni igitondo Imana ituremeye ngo tubone mu ibyiza byayo ni igitondo cyuzuye amashimwe Imana nishimwe Imana ihabwa icyubahiro tunejejwe n'Imana itabura uko ibigenza tunejejwe n'Imana iruhura abantu imitwaro tunejejwe n'Imana iturengera tunejejwe n'Imana yabanye natwe uyu mwaka ugitangira kugeza uyu munsi tunejejwe n'Imana mu mitima yacu Imana ihabwa icyubahiro iki gitondo nzirikanye ineza y'Imana ku buzima bwanjye nawe uzirikane ineza y'Imana ku buzima bwawe inzira zitandukanye yakunyujijemo zose uburyo ki yagiye kuvana mu ntambara wagiye urwana zose ikakuneshereza uyu munsi nzirikanye kugira neza kw'Imana yanjye nawe uzirikane kugira neza kw'Imana yawe Imana ihabwa icyubahiro muri kumwe na Bishop Leonira umushumba w'itorero Elayono Mountain Church mu Rwanda dukomeje kuba mu masengesho y'iminsi 40 afite teme yitwa ngo garuka ushima Imana ugaruka ushima Imana umaze gutekereza iby'Imana yakoze byose utangire ukusanya ishimwe rifatika ryo gushima Imana utangire wumve wahigura imihigo wagize wigeze uhiga uravuga ngo Mana nunkorera kino kibazo ukakirangiza ukantabara nzafasha abakene nzambika abababaye nzasura abantu kwa muganga yewe nzakora umurimo runaka mu nzu y'Imana ariko ibyo byose warabirambitse ndakwibukije rero ngo ugaruke ushima Imana Imana yo yakuvuyemo ideni ariko wowe urakomeza ugamika ijosi garuka ushima Imana wongere ubwire Imana uti Imana ndabyibutse bya bindi nibutse neza yawe ku buzima bwanjye nibutse iby'imirimo y'amaboko yawe yakoze nibutse buryo uri intwari mu ntambaro buryo warwanye ruriya rugamba ukaruneshereza hanyuma ugaruka ushima Imana Imana ishimwe cyane rero muri iki gitondo nyemerera twongere twibuke ko ari Imana idakoze isoni ni Imana idakoze isoni ni Imana itaragutereranye aho abantu bagutereranye yo yaraje irakwegera iraje iragufata iti mwana wanjye nukomere hari aho utari ufite uwakubwira ngo komera ariko Imana iragukomeza irakwegera Imana iguhanagura amarira nta wakubwira ati nuhore nuceceke ariko Imana yarahakubereye Imana ishimwe nawe ubwawe uri umugabo wo kubihamya umunsi wabonaga urugamba ruhinanye umunsi wabonaga bikomeye umunsi wari watentebutse wavuze uti kabisa birarangiye ubwo nuko bigenze ariko Imana yahatungutse nk'intwari ku rugamba ihatungukana ingabo nto nini iragutabara nawe ubwawe byaragucanze uko wasohotse muri kiriya kigeragezo n'ikibazo uko wasohotse muri kariya gahinda ntago wabisobanurira umuntu ngo abyumve kuko nawe ubwawe kubisobanura birakunanira birakurenze ariko ibyo byose ubu nubwo Imana yabikoze garuka ushima Imana garuka ushima Imana itaragutereranye garuka ushima Imana itaragutaye garuka ushima Imana itarakuretse garuka ushima Imana Imana ihabwa icyubahiro garuka ushima Imana yakuvuye bwa burwayi bwari bwananiranye garuka ushima Imana garuka ushima Imana garuka ushima Imana Imana ihabwa icyubahiro reka dusome igitabo cya Dawidi Zaburi ya 25 hanyuma wongere nawe wumva unezezwejwe n'Imana muri iki gitondo Uwiteka ni wowe ncururira umutima Imana ishimwe iyo uvuze ngo Uwiteka ni wowe ncururira umutima ni ukuvuga ngo mu mutima wawe haba hatekereje ku Mana yawe cyane mu mutima wawe haba hararikiye Imana cyane mu mutima wawe uba ufashe umwanya wo gutekereza Imana Dawidi avuze neza ngo Uwiteka ni wowe ncururira umutima kabiri ngo Mana yanjye ni wowe niringira ne gukorwa n'isoni abanzi banjye be kunyishima
hejuru. Dawidi we yabonaga urugamba rukomeye, arangije aravuga ati rwose ni wowe ncururira umutima, ni wowe niringiye, ni wowe ndarikiye, ni wowe mpanze amaso, ne gukorwa n'isoni kandi abanzi banjye be kunyishima hejuru. Nawe hari igihe wagezaho mu buzima bw'ibibazo wanyuzemo uravuga uti ni ukuri abanzi banjye bagiye kwishima, abanzi banjye bagiye kwishima, ngiye gukorerwa n'isoni imbere yabo, abancuriye ibico bagiye kubona yuko ibyo bakoze bibaye, abagambiriye ibibi ku buzima bwanjye bagiye kubona ko bisohoye. Urangiza uravuga uti Mana wantabaye, Mana wandengeye, Mana wahabaye, Imana nishimwe cyane. Nuko aravuga ati abanzi banjye be kunyishima hejuru. Mu izina rya Yesu Kristo nagusengeye muri iki gitondo cyane bature, kuko wahisemo neza yuko tubana muri iri sengesho. Abanzi bawe ntibakakwishime hejuru, abanzi bawe ntibakagira ijambo ku buzima bwawe, abanzi bawe ntibakagira ibyemezo bafata ku buzima bwawe. Mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Dawidi arakomeje aravuga kuri gatatu, siko bizaba. Haleluya. Reka nkubwiye ntabwo ariko bizaba. Rwose warabyumvise ko babipanze, rwose warabyumvise ko bagize n'ibyo bakora, rwose nawe wabirebesheje amaso yawe ndetse umutima wawe uguhabamo, ariko kuko wahisemo neza ukaba warahisemo guhungira ku Uwiteka. Reka nkubwire ijambo Dawidi avuze ryiza cyane, siko bizaba. Imana ishimwe. Siko bizaba. Uko abanzi bawe babitekinitse, uko abanzi bawe babipanze, uko abanzi bawe babivuze, uko abanzi bawe babikoze, uko abanzi bawe bacukuye ibyo byobo, ntabwo ariko bizaba ku buzima bwawe. Imana ishimwe. Siko bizaba. Siko bizaba mu bagutegereje. Ntawe uzakorwa n'isoni. Imana ishimwe. Turacyavuga ko dufite Imana idakoze isoni, turacyavuga ko dufite Imana iduhisha. Erega iraza igashiraho agashuka kayo, yarangiza ikaguhisha mu gicucu cy'amababa yayo. Ntabwo ariko bizaba mu bategereza Uwiteka bose. Ntawe uzakorwa n'isoni. Imana nishimwe. Mu bategereje Uwiteka bose ntawe uzakorwa n'isoni. Imana ihabwa icyubahiro. Abava mu masezerano ari nta mpamvu nibo bazakorwa n'isoni. Abo baretse Imana nta mpamvu, abo baretse gukizwa nta mpamvu, abo ngabo bavuye mu kw'Imana nta mpamvu, abo bazakorwa n'isoni. Abava mu isezerano nta mpamvu bazakorwa n'isoni. Ntabwo ariko bizaba ku bategereje Uwiteka, keretse kubava mu isezerano ari nta mpamvu, abo nibo bazakorwa n'isoni. Imana ihabwa icyubahiro. Yo yakwimanye, yo itaremeye yuko uyu mwaka ukorerwamo n'isoni. Imana ishimwe, kuko wacururiye umutima ku Uwiteka, kuko wakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe. Nuhumure, siko bizaba. Nubwo uri kubona ibintu biri gukorwa, nubwo uri kumva amagambo akuvugwaho, ariko siko bizaba ku bategereje Uwiteka. Ntabwo ariko bizaba. Ariko niba waravuye mu gakiza ukaba warasubiye mu byaha, kakubayeho karabaye, ngaho ni wowe ukozwe n'isoni, ngaho ni wowe ushengejwe mu manza, ngaho ni wowe ubaye n'uwo, ngaho ni wowe utagiriwe icyizere. Reka nkubwire, kuko wavuye mu gakiza wanze kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, niyo mpamvu isoni zigukora ku manywa na nijoro, kuko wasubiye muri ubwo busambanyi, kuko wasubiye muri ubwo bwesikoro, kuko wasubiye mu banyamujinya b'abicanyi, kuko wasubiye muri ubwo businzi, ugeraho unywa ukanywera n'amadeni, ukorwa n'isoni, kuko iyo wishyujwe usanga udafite ubwishyu. Uko niko abavuye mu isezerano ari nta mpamvu, uko niko bakorwa n'isoni. Ariko siko bizaba mu bategereje Uwiteka. Abategereje Uwiteka siko bizaba. Ntabwo ariko bizaba. Ntabwo bazakorwa n'isoni. Ntabwo ariko bizaba. Nawe uri umugabo wo gubihamya, wowe wategereje Uwiteka, wowe wamaramarije gusenga, wowe wamaramarije kureka ibyaha, wowe wamaramarije gushaka Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe. Ndahamanya n'umwuka wera, ndahamanya n'umutima wawe yuko utigeze ukorwa n'isoni uri imbere y'Imana. Siko bizaba.
siko bizaba mu bategereje Uwiteka, ntawe uzakorwa n'isoni. Niba rero ukusanyije ko muri bya bibazo by'inzitane n'ibibazo bikomeye wagiye ucamo utakozwe n'isoni, garuka ushima Imana, kubwo Imana itemeye gukorwa n'isoni, kuko Imana itemeye ko abanzi bawe bakwishima hejuru. Garuka ushima Imana. Bari burare basereburetinga kuri ya tariki, ariko Imana irakwimana, ntibakwishima hejuru. Imana irakwimana, ntiwakorwa n'isoni. Ugaruke ushima Imana. Shalom.